Sinumva impamvu ki. Eh? Mwebwe mwumva ko mwabaho mwenyine gute? Kuki se tutabaho twenyine? Si wowe mukuru? Yeah. Bavukiye mu Rwanda. Nzira ubusa ntabwo umureba. Ndamubona. Menya ko ari umuvandimwe wawe. Ari umuvandimwe gute aturuka mu Burundi? Kuba mva mu Burundi bisigaye ko papa atambyara? Oya. Yaramubyaye. Ariko papa, kuki ugenda usama mu Rwanda wabuze abakobwa beza? None mu Burundi nta bari bari? Ubu mama ko nta kibazo yari afite. Yewe. None mama we ntiyari mwiza, uzi ukuntu yari umuyaga? Oya, mama ko nta kibazo yari afite, kuki wagiye mu Rwanda? Papa mubarize. Mu Rwanda Manzi. koko. Byumvikane. Ubu nta n'ijambo afite, ntatuzi, nta n'ijambo. Munyumve ariko mwembi. Bene tuvukana ko nta jambo mfite. Tuza, nta jambo afite. Mwembi ni munyumve ariko. Nta jambo. Ego nkesera mama yangu. Kubera iki? Umva, ni gute wowe wumva ko wafata isambu yose ukayiharira wenyine? Cyane, mama yasezera. Ego papa. Ndabizi, ibyo ndabizi. Mama yasezera kandi mama uyu munyarwanda na mama ni umunyarwanda. None kuba baragiye mu ikomine bikuraho yuko papa yabyaye? Twese dusangiye amaraso. Ubu nicyo kintu cyakuzanye mu Rwanda, uje kunjyana imitungo. Ajya uri petit frère cyane. Ntazabura. Eh, tonde grand frère. Umva manzi, manzi. Kame papa. Urimo kunyumva neza? Nagumva neza. Zira ubusa. Sa. Nawe uranyumva? Cyende kugutegera. Ni ukuvuga ngo rero Ego. kubera ko twe twagiye tujya mu mahanga hirya no hino. Ego. Turumvikana? Bon. Mama wawe Goderive warasezeranye n'ibyo pe. Uvuga ngo imitungo irahari. Yacu. Yacu. Na mama na papa. Naje wabo kino Nuse kirofa kuvuga wabo kino mushaka kirofa abo kino kirofa caje gute? Uyu nazo ari mu mitungo yacu. Uzagenda umushake imitungo mu Burundi aho uzamukodesha. Oya. Azaza mu Rwanda imitungo yacu. Ndaganwa na No, no, Mungu mbiriza no, no, umva no. tuzogabura twaze hasi twese. Nawe njye wangura twese. Niko nk'ubu ngubu mubaze ikintu kimwe. Ko mutangiye gushyamirana nkiriho, ejo cyangwa ejo bundi ndamutse mpfuye ntabwo mwarasa? Kino suku cyenda gifata nkagikubita. Waza kunyica mu Rwanda, uza kunyica mu Rwanda none. Ndakubarira. Rero tumeze neza. Umva nyimba utagihaye indero. Nta kuntu papa na mama tumeze neza, nta kibazo dufite. Uyu we yavuye mu Burundi. Abahungu yaje banjye twumvikane. Oya sha grand frère, jewe indege yanzanye hano cyo kuva mu Burundi hano byambunye cyane byambunye. Uzongere usubire. None se ubu kuki uri kuvuga uyu usanze hari n'undi? Ahubwo ico kintu. Papa, ufite n'abandi? Ngo iki? Ufite n'abandi? Umva twumvikane rero. Bon. Ikintu ngiye kubabwira mucyumve neza abana banjye. Sawa? Genda kumva nta kibazo. Ni ukuvuga ngo nubwo haba hangana gute, fata agapande kawe. Kubera iki? Kubera ko ari njye ubivuze. Papa reka niwe tugaburira. Tugarura twese tukanganya. Abana bangahe mu gasozi? None papa uramushinzwe wewe? Urashaka kumenya abana njye mfite? Ufite abana bangahe mu gasozi? Bose uzabazane hano tubabone. Ariko Wowe ntabwo uri umwana. Ariko ni twebwe babiri ndibaza. Babiri. Mwese ikivagundu hari ubundi. Oya, n'ejo cyangwa ejo bundi ashobora no kuza n'undi. Hano se? None. Nase papa wabashakiye ahandi? Wabashakiye ahandi? Njyewe ibyo ndi kukubwira byumve neza. Niba utabyumvise ushobora guhomba. Papa banzu yebe. Ndabikubwiye. Abandi bana ntibafite telefone nziza. Reba agatelefone wanguye. None. Uri kumva? Tutakiguriye. None uri kuzana n'abandi agatelefone ejo bundi uzaza ukanyara. None nutelefona bigakunda. Ntabwo telefone ze yahamagare. Telefone bigakunda. Abandi bana bafite tace, abandi bana bayize, yeba aka kapu yanguye. Wewe none wenye barabaye ikicucu ukareka kwiga uyore papa. Uyu kuki wamuguye amayinite, kuki utayanguye? Aneti papa Urayashaka se? Jeko narindi mu Burundi muri kumwe hano mu Rwanda. Amari umviriza. Aya maneno uziko mama ariwe yampaye amahera nza kuyagura. Oya yumviriza, oya ntabwo Papa wayampaye. Nyamuneka. Mama yayampaye. Ntabwo mushaka kunyumva mwembi. Ndakumva papa. Wowe uranyumva? Papa uzi ko mukunda kusanya. Oya Ntabwo nabikora. Oya uyu ni papa ubwo reka Manzi. Twumvikana ahubwo twumve ijambo papa agiye kutubaza. Impamvu nakwise Manzi ni iyi. Urayizi? Ntayo nzi kubera ni wowe wayinyoye. Noneho reka nyigusobanurire. Musigurire. Yewe, nakwise Manzi kubera ko uri imfura yanjye, sibyo? Bon, uyu nzira ubusa, izina yiswe ni muyomba wawe wari kwise. We yari inyiswe. None we kutarora ko wateye inda mama wanje ukaca wigira. Ubanze wumve n'igisobanuro cya N'ibyo bintu, papa, n'ibyo bintu wowe urabisigurira neza impamvu yuko muyomba nyitwa izina ari we papa wambyaye. None muyomba na papa ni muyomba nawe ninde papa? Reka Oya, mbigusigurire. banza usigure. Muyomba nawe ninde papa? Ni njyewe papa. Kubera ko muyomba yantaziriye izina wowe uhari. Niyo mpamvu ye nta Samu wajye yaguteye inda, amaze kugutera inda ahita agenda. Nateye inda nde? Nateye inda nde? Ateye inda. Umviriza papa, umviriza kino gihungu. Ah, ah, icara hano vuba. Niyo mpamvu nta Samu. Ndavuze icara hano. Nta Samu yawe. Nawe rero urumva, niba ari uko nguko mugiye kubigenza, sibyo? Ari wowe ari nawe, ngiye kubagabira ibyo mbaha mubyumve. Nimutabyumva, ese uyu nguyu uramwanga kubera iki? Wamuha gato noneho sasa. Gato kubera iki? Iya sambu waguha. Mwese mugomba kunganya. Yego papa, uvuga ukuri. Twese, umva. Ntacyo wamuha. Turaringaniza twese. Ariko nzamwica. Yo. Uzica amaraso yawe. Ne anjane. Ariko ubwo wari uzi ko- Aturutse mu Burundi aze ajyane isambu. Yewe, kuki mwemera ko ari umwana Ariko wanjye? kunyica nibaza ko uzondoga utazonyicisha ikindi kintu. Ntacyo papa, ntacyo. Wereka Nta twumvikane kibazo. papa adusaturira tugaburire. Wavuze ko ufite Umva. abana benshi, nta kibazo. None se uyu nguyu yaramutse akize, ntabwo ari wowe yaza gufasha? Uze yamfasha. Kubera iki se? Yava Ni Burundi ugufasha. akaza. Yaza. Gufasha. Ntabwo yaza. We no gufasha, uzi ukuntu nabwira mama ati genda ashaka kubona uwundi numvise Niyo papa mpamvu, niyo yabyaye. mpamvu ugenda ukatubesha ugiye mu kazi. Ah, uretse gato, numva ngiye mu kazi nyine. Ukagenda mu Urumva- Burundi Ariko se ugasanga wanyumvise wowe ukabyara? Uze mama yabiza. Wumvise ibyo avuze? Mama yabizi. Wumvise ibyo avuze ngo arashaka byibura kubona undi muntu yakwita umuvandimwe, none wowe warangiza ukamwanga. Ariko uyu muvandimwe w'iki, kuki ataje kare? Papa uyafise akanyaro kandi genda mwemera ko Wumva tuvugana. ukuntu ari kunuka. Nyamara uko ari uwo ku mugore wa mbere, urumva? Akanyaro, ariko atangiye kunuka ni akanyaro. Okay, urimo gusuzugura njyewe ariko. Kinyarwanda urimo uradusuzugura. Urimo gusuzugura njyewe. Kandi ari kunuka ni Oya, akanyaro. tegera Akanyaro papa ni wawe, banza umutegere. Noneho akanyaro ni rero. agake. Bana banjye, twumvikane. Yego papa. Akanyaro ni agasuzuguro. Niba mutarimo kunyumva mbere, ngiye mpaguruke nigendere. Oya papa, guma aha ubundi ibintu Noneho, umva. ubiheze birangire. Mvuge ni mu Bihere. mategeko, nta mwana n'umwe ngiye kuraga. Urabyemera wowe? Yego. Cyangwa njyewe nabikora ariko. Aha nta kibazo, ni mu Rwanda kandi ni kwa papa. Ntabwo nzava, nta n'ubwo nzashaka. Kubera iki? Nzaguma hano. Jewe narakuze. Uzahere tuzanyura. Jewe narakuze. Urazaza? Narakuze, jewe shaka papa kazonyereka ahantu hiwanje. Okay, ntacyo. Uzagume mu Burundi, azagusanga. Mu Burundi se kubera iki? Mu Burundi se? None se aha ngaha ko yaje? Reka, wowe reka, niwe- nta nubwo twongera kurarana mu None we nunzi iwacu mu Burundi bizogenda gute? Nta nubwo twongera kurarana mu cyumba, mujyane mu kindi cyumba kindi. Ufite ibyumba byinshi. Mujyane Barata. mu kindi. Kandi nta nubwo tuzongera gusanya Zero nawe ku ubusa. meza. Sa. Kuki? Zira ubusa. Sabwe, ndakumva papa. Vikana ikintu kimwe. Ego papa, ndakumva jewe. Ntimushyamirane n'uyu. Oya, jewe uyu nubwo ariko ijuju, ariko jewe ndamwubaha, kino kirofa Urumva ndacyubaha. ukuntu ari kunuka ni ikijuju. Oya, yerega reka Baye dushyire ikijuju. ibintu nyene ku musitari. Sinzi batari- Ubundi papa Uwo adushyire papa, hamwe. uwo None mwana nituvuka w'ikijuju. dusangiye amaraso, ubanze bagakata gutya ayo maraso ntiwosanga twese ahura hasi. Amaraso arasa. Kora hano Ah, rero. ibihugu ni- Umviriza he, yakira none se nyimba Amaraso amaraso asa arasa. papa ni umwe. Ibi ndabigenza ni ukuvuga ngo wowe uri amaraso yawe, n'uyu nawe ni amaraso yawe. Niko papa, genda Uko byembe. uko wabigenza Ariko papa, kose. reka nkubaze. Ibintu mama arabizi? Deriva arabizi. Arabizi neza. Twarabiganiriye, arabizi. Nushaka nikanze muhamagare. None kubera iki kino gihungu? Mu telefone muhamagare. None kubera kino Oya. gihungu ca mamu Oya. dogo, kubera Oya. kino gihungu coco kiri kwisaza kandi Ntabwo ari we mamu wabizi. dogo, ni mamu kubu. Mamu kubu, oya, uriya ni mama Ni wanje. umugore Uriya wa ni mbere mama wawe. wanje. Noneho rero bana banjye, twumvikane, sibyo? Ehe. Kwanza reka nanabibabwira imwe ngaha tukicaye hano, sawa? Bikunda gutegera. Bon, wowe ngiye kukohereza muri Zimbabwe. Ehe. Wowe mujyane muri Afurika y'Epfo. Ubwo rero ubu ugiye gutangira nanone ba matiku yawe. Ico co nico. Ngo uyu nguyu ngo mujyanye ahantu harehare ngo None kandi urumva? bituranye, ni ibihugu bibiri bituranye. Bituranye man, niho hakize. Tuzohora turamukanya, garafure, tuzohora turamukanya. Niho hakize. Humura, reka turavukanye. None se wamusubize mu Burundi agaguma mu Burundi ne nkijyahaye? Mu Burundi umuhungu wanjye Niwoneye Kumara iki? uyu, niwoneye uyu. Njyewe ndavuze nti wowe urajya muri Zimbabwe. Kubera iki nyine? Ngiye kwiga. Ariko ubundi mwagiye mugira ubwenge nk'ubwo mfite. Uyu aziga mu Burundi. Papa, nta kibazo, reka tuguhe amahoro, nje ntacyo bintwaye. Niba ushaka ko yiga mu Burundi, aragenda yige seconde, ugaruke Wa gatatu wajya ni gute? Uyirangize troisième. Je nagarukiye mu w'umunani. W'umunani. Umunani hajya. Ugiye gukomeza kwiga, yige na Ariko kaminuza. papa, wambabaye ukanyumva ko Iyo ndakumva. Wambabaye ukanyumva. Iyo ndakumva. Tekereza papa wacu atubarira. Papa, mama ni umukunda, ntabwo ari umugore wa mbere. Kuki utamwumva? Babaye papa, babaye umwumva, mbabaye. Ba wicaye gato. Oh. Wowe numara kurangiza kaminuza, uzahita ugaruka hano aha. Uzoca ngaruka Rwanda. hano mu Rwanda. Uretse yewe ngende muhibye waza uzi Mu ikintu Burundi. kibabaza? Uzi ikintu kibabaza? Uzamuha mu Burundi, ntuzamuha mu Ndetse Rwanda. nyine mbanze nkubwire, nashaka azagurisha ajye kugura mu Burundi aho azashaka Kuki se? hose. Eh? Iriya mirima yacu keza ufite iyindi mirima tutazi. Ahubwo ejo mu gitondo mu nzinduka namaze kunyerekana niyo yindi mitungo ya Uzibese no papa, uzibese muri ya sitasiyo, urumva? Sitasiyo. Uzibese uyimuhe. Yawe? Yawe, wowe na mama, na mama. Okay, noneho rero. Sha, noneho numvise Wowe na mama, numvise ya sitasiyo n'ibindi ntawe noneho uzaza. Papa, ko mufise na sitasiyo na Imwe se? Ntabwo. Oh, mama yake na mama, uzi ko umuduga wanje jewe Ubu naje guturuka none, n'igitoro no kwiga kigahera ngiye kubireka. umuduga wanje Papa, no bakawusunika. kwiga ngiye Ugiye kubireka kwiga? Ngiye kubireka. Aha, aho ngaho ukoze Ngiye neza. gukora kuri sitasiyo, za modoka nzikoreho zose, nzikonsore. Uzibese, umva, uzibese utange na mama, kandi natwe tuzaza kubona Nzamusaba ikintu kimwe mutaha. nava ku kazi. Jewe ndihire kaminuza ntaco, rekane n'ico kibono cawe. Aba bana. Ntabwo ari ikibono, n'umuhungu ni umuvandimwe wawe. Ubone ko ari umuvandimwe wanjye, Uri kumva kunuka. akabazana ibintu by'ubujuju kandi bitwa ngo ni mukuru. Kwanza muzi n'ibindi. Ubundi watugaburiye ibyacu, ubundi tugafafara. Oya, reka, oyaye. Garuka hano. Papa, warubonye? Maze Warubonye? wowe urimo kunyubabuka wowe. Warubonye? Urumva wowe? Warubonye? Papa, n'uwo muntu koko wajya umureka mu Burundi? Umviriza. Ubuze nyina ameze gute? Oh, urazi mu Burundi uzi ibyo nakoranye? Nyina ameze Umviriza. Ukuntu ari kunuka. Papa, nta kundi nyine, nta kundi. Umva mwana wawe. Kandi Urabizi ntabwo nkwanga. Ndabizi, wankunda cyane. Sibyo? Cyane. Kimwe n'uko nkunda n'ubu, turumvikana. Ariko icyo umukunda, reka. Ninjye wamubyara. None wowe warakwara. Noneho rero yamushaka ko mbabyakura nimubwire nababyaye. Umva, uzakunde uyu murumuna kubera ko ari umuhungu wawe, nawe uzakunde uyu mukuru wawe. Oya, jewe namukunze. Kubera ko nawe ari kuva umuhungu. Imyaka jewe ndamukunda, ahubwo niwe mwarazanire mentanye. Noneho rero. Umukunda se ubu se ko uvuye mu Burundi wanzaniye iki? Oya, None utangiye no kunuka, nazanye ibintu, ubu se nabaye umusaza? Mwivarise nakuzaniye ikado, mwivarise nakuzaniye ikado. Kandi kuki utayinzaniye se? Kuki utayimara? Arayiguha. Ubu hasa nka box yanzaniye. Rero wazanye akanyaro. Ni Ariko box yanzaniye. None se boxa yo, boxa sika. Ntiwabanje gutenyenya ngo wumviritse. Wanzaniye Papa, telefone. bandanye, papa, bandanye, Ya wumvire. telefone mfite wayinzaniye, ubu hasa nka box za zindi ziguha 400 angahe. Manzi, urimo kunyumva neza? Nakumva. Nawe uranyumva neza? Ndakumva, papa. Okay, bivuze ngo rero niba mushaka ko njyewe mbihakana, mubyumve. Papa, ibyo ntiwabikora, ndagusabye. Ya. Papa, umbiriza, jewe uri papa wo kwitsitso na mama, jewe yarabimbwiye kandi nawe urabizi. Mwana wanjye, urumva, Imana iguhe umugisha nawe. Yego papa. Imana iguhe umugisha. Urakoze cyane, papa. Bivuze ngo rero Yego. akantu kose mufite mugasangira. Cyane. Sawa? Yego. Kaba gato, kaba kanini, tugasabirikanya. Uranyumva neza? Papa, nta kibazo, zarasara. Okay. Bivuze ngo niba munyumvise rero, haguruke Abana bose muhoberane. Reka n'ubundi ndagukunda nuko nyine wigize nyine. Oya, ni cadeau yawe, reka nayizanye papa, nayizanye. Oya, reka nawe nayizanye. Bana banjye, mukundane nk'uko nanjye mbakunze. Yego papa. Nta kibazo tuzakora. Ariko ntiwibagire je kuntwara mu ishuri. Nabivuze se? Iwe muntu ashaka kwiga ngo ashaka iby'amasiporo. Oya, Izi sitasiyo yakumarira iki nta mibare ufite mu mutwe? Oya, tuzajya kwiga no mu kigo kimwe. Cyane. Papa, je ndumva ni ntugutinyishe, reka mbanze kuraba mamamu ajoza ngo ni mamamu kuba niko nzona nimwe. Oya, Mama we niwe mukuru. Mama nta kibazo. Reka njye kumukuza. Cyane. Rekamuha. Sawa, bana banjye. Oya, nta kibazo papa, reka tugende.